Noneho reka tugende tujye kuzigurisha. Tujye kuzigurisha, ariko iyi ngiyi yo ntabwo mbaha. Wongweke. Nako ndaguha wenyine kandi cyane nawe tubaha. Oh my God. Likey. Ibyatsi, ibyatsi. Iyi ni business idahomba. Ni ubwatsi. Ubona yayindi wayigurishije? Eh? Wibuke neza ko deal zose ari njye uri kuzipanga. Wibuke neza ko ubu ngubu akantu k'icya 10 kagomba kuva. Uretse mbanza. Icya kangahe? Ntubizi ko njye nawe turi kumwe? Njye nawe Ntabyo gukora. Njye nawe. Yakuremo, yasubize ari kumwe n'ayandi. Uretse mwere. Yasiye hamwe n'ayandi. Uretse mwere kubyo. Ntacyo bitwaye. Siri kumwe nawe kuri gihe, ahubwo Ntacyo. uriya mujama urumva. We nyiheshe gutya, ariko uzi ko nagiye. Turamurya wowe kingore. Reka n'ubundi nijya uri kuyabika, reka nkomeze nyabike. Wowe njya kuguha ikindi kirakumva. Kuyavanga n'ayandi ariko. Cyo kujya kumushaka, eh? Urayazi se? Mushaka. Eh, ugiye Mushaka na twayanjye se? Banza wumve. Eh. Timu ya batatu. Ariko ugabanira hamwe. Hanyuma ubwo ibyo utangiye gukora ni ibiki? Timu ya bangahe? Abo. Timu batatu. Abo. Tugomba kugabanira hamwe. Ubwo njye ngiye kuba ngiye ncara hariya hirya, urumva? Wowe ujye kumushaka, ibindi birakurikiraho, urumva? Banza umbwire, banza umbwire. Genda umubwire. Ahubwo tugende turi gutinda. Ubundi turi ibisambo, turi abazi? Twebwe ni timu. Iyi timu reka tuyite akahe kazina? Iyi ni business yacu, wumva? Aka ni aka business, sibyo? Gapange neza. Noneho timu tuyite kugira nta nyine business. Ntibikureba ko ntigeze niga, ariko se n'abari mu ishuri bazagumemo. Twagiye, urumva? Tugiye kuyagabana. Njye ngiye kuba nicaye hahandi, wowe urumva ugenda umuzane hanze. Reka mbanze reka ntamba meze ntiyambarira gutya. Genda umuzane udatinda. Nutinda se wasanga zimaze kuvaho. Guca kuko avoka ye kuva. Oh my God. Nzi ngo ni boro y'abakire, undi ni imyanda baje kuzikora. Shenzi ngo ni ntacyo nzagikenera. None se ko ari nayo ni imari sha, nzayikoresha muri business yanjye. Ndakubonye, ndajya gutwara agashoti. No. Njye sinabwiye ko mbarindira hano? Nze mbarindire hano, baze tujye kugabana biriya biceri. Ariko ngomba kuba njye, kuko deal zose ninjye uri kuzipanga, njye chef de chef de business Irigo Koperative. Reka nicare hano ariko. Eh. Nigeze umusaza birakunda ba, kandi ndakana k'imyaka cumi n'ingahe. Ubundi ndabyagurira iki? Reka byagame, bitwaye iki? Njyewe.